Rumaga bimeze biteze amashyo nabonye wagiye Paris, kujya i Paris ugashyiraho caption y'Ikinyarwanda nanjye ntumva bishatse kuvuga iki? Rumaga yagiye i Paris yifotoreza ku munara agiye guhandikaho hanze ahera ku bami b'u Rwanda ngo yewe Rumaga urarenze. Amashyi menshi kuri Rumaga. Ni ukuvuga ngo mwese mumeze nkawe mwatera imbere. Rumaga ari kukuguza amafaranga yaguza mu muco, mu migani. Ngo umwami w'u Rwanda ngo yabwiye wa hehe na hehe n'iki n'iki, nta bitanu ufite aho. Mu gihe twebwe abandi bantu ubanza ugatanga n'impamvu sha, ariko abantu mujya mutuguza amafaranga, mugende mutuguriza amafaranga, mugende muve kuri uriya muco wo kutubaza ikintu tujye kuyakoresha, ntago bibareba. Uzi guhamagara umuntu ugatangira kumubwira ngo mfite ikiraka i Huye, ngo imodoka, ngo urumva ngo essence, ngo umboneye 20,000, ibyo ntago man. Uzi uko ubwira umuntu ngo wangurije 50,000, ngo ubusubaye iki aka kanya, ngo nyine ndayakeneye, ufite ikihe kibazo? Ibyo ntago bibareba. Bwira uwo muntu ujye ukuguriza, mwandikira none amubwire ngo ntago bikureba, urebe ko utazayaguha. Ngo ushuke sha, nigeze gufata ideni rya papa, niryo deni, gufata ideni ry'umubyeyi utaha iwanyu biragatsindwa. None se urabona abandi ufite ukuntu bakwepa, nampamagara ntago ndi bumwitabe, ntaki ajya ku meza akanga kuhava, yarangije kurya agakomeza akareba amakuru, waza ukabona atangira ngo harya nangahe, cyasigaye 100 tu, ryo riri hese mani, ni stress byatari. Fata ideni ry'umubyeyi, noneho wowe uzamenye ubwenge umuguriza yawe, ukomanga uje kwishyuza, ahita atangira kukureba ngo harya wishyuraga angahe segondere, nishyuragaye, none se wabaga wayakuye hehe, niwe wayampaga, none umpaye 50 uri gusaza imigeri wowe, yana ndaza kubwira nyoko ayaguhe. Njye mfite papa ku buryo namuhamagaraga nta mafaranga afite, nahitaga mbimenya nta byambwiye, naramuhamagaraga allo, murabizi iyo wiga muri internet ukoresha nimero zitari izawe, allo papa ni Merci, ninda ni Merci, urashaka iki? Ubwo ari kunyumva, ninashakaga nyine, urabona za mpamvu nyine, inzara iki, ibiryo byo muri refe ntago biri kungwa neza, wanyohereje nka 5, umva hamagara nyoko ntago ndi kukumva, hari ikibazo cy'amarezo, hamagara nyoko, kahita umenya ko kabaye. Ariko ababyeyi ba mama mubakomera amashyi, umubwira ko ushonje akahita agukupa akayaguza, niyo yaba atayafite ati ewana ntiwicwe n'inzara, undi ibyo bikawunga ntibizabica. Abamama mubaha amashyi, nibo bantu ubwira ukababeshya, ukababwira ngo babatumye imiguru 5 akayigura, mu gihe papa wawe uzi ukamwereka ababyeyi yabona aho toilet paper 10 akakubaza ngo ugiye kwiga se ko mbona amakaye ari 5 toilet paper ari 10, ugiye kwiga ugiye mu kahe kazi? Noneho ujya guhaha uri kumwe n'abapapa, ntabwo ugura igikapu cyo mu mugongo, arakubwira ati kiriya kinini cyajyamo na matera, inkweto areba ikomeye, nta muntu bagura inkweto iwabo akayangara, akugurira urukweto ukibaza baranyanga, wowe warugaye urashaka marike ukumva muzengo uru nguru uzarumarana imyaka 3. Ni imibare, umuntu wese yeba amafaranga muvamo agira imibare, kuko akantu cyakora ikintu nshimira papa yagiye atuma ngira ubumenyi butandukanye, ku buryo yabonye muri vacances nta kazi mfite kubera ukuntu nazereraga, ajya kunyigisha ibiboro by'amarenga, ibiboro bya gutya nyine muri kubyumva, ibi ngibi nyine nka gutya, ibi biboro ndagenda ndabyiga byose, murimo murabibona, ariko ibi ngibi nyine ibi biboro ndabyiga mbona certificate, ariko ntago nabyigaga koko. Nafashe minervare nyijyana ha boro berekanaga gasobanuye Kimironko, nkafata moto nkajya kureba filime, naza muzee namubona nkahita ntangira kwigirisha gutya ndi kureba amakuru. Ubwo ushatse kuvuga gute? Ngo basuye urugomero rwa Muhazi. Muzee ati umwana yarize, uza ahantu yamfatiye papa. Ubundi ubusanzwe iyo agiye kuguhereza inzu afite amazu akodesha, umwana wa landlord amazu akodesha kugira ngo aguhereze inzu, ugomba kumwereka icyangombwa cy'uko wabatijwe cyasinyweho na pasiteri w'ahantu usengera, abatangabuhamya b'uko uri indakemwa mu mico, N'ikivuye ku kagari ko nyine uri intungane akaguhereza inzu. Noneho hari umupangayi twari twarafashe, muzehe yaragiye muri misiyo, agarutse asanga twamuhaye inzu. Hari ukuntu ubona inzu nyine irimo ubusa mukayitanga. Uwo mutipe aza gukora ikosa, papa yaragarutse akora ikosa nyine, agura indaya iza mu gipangu cya muzehe. Arangije nyuma baraserera, yabuze amafaranga nyine bace mu biciro. Ikosa ryari ryabaye nirihe? Iyo ndaya yari ikiragi. Indaya yari ikiragi. Baraburana, bahamagara muzehe, abaturanyi baraza ati ntabwo turi kumvikana. Muzehe ati iki cyumvikanye, mfite umwana wize amarenga. Mfite umwana wize amarenga, abarampamagaye mfata moto, yarambwiye ngo ndagushaka muhungu wanjye, kurumva ashaka kwemeza. Ndavuga ati muzehe ubwa nshaka wabona ngurije andi, mba mfashe moto. Mpageze nsanga umuntu ngo ibintu bimeze gutya. Muzehe ati harya ubuse ni ngombwa akabereka certificate cyangwa atangira asobanure. Ndatangiye ndasobanura, ndamureba nyine ndavuga ati ndapfuye tu. Ariko ndafocusinga ati umutipe, nganya mbaza umutipe muri ghetto ati jama none se umukobwa byagenze bite? Ngo mana arimo arambwira ngo nongereho 5 kandi ntago byakunda mana. None ngiye kubona mbona umukobwa mbona yagiye gutya ngo none akajya agira gutya. Akagira gutya 5 akongera akagira gutya. Ndavuga ati aha ngaha ndasobanuramo kimwe. Noneho njye mba ndavuze ngo nyine mba ndavuze ngo ni 5. Muzehe ati 5 natwe turabizi. Iki ni igiki? Ha, ndavuga ati musaza nabucikira hehe wowe kabyara. Iki ni igiki? Ndangije ndavuga ngo ndatekereza, ndavuga ati noneho yabwira ajya nangira kwigira gutya nyine, umukobwa akabona nanjye ari kundeba. Ati muzenge kumubwira gutya ngo niyo wumvikanye. Niko namubwiye ati wumvikanye 5. Ikintu cyambabaje ni iki rero? Muzehe mwivuga butumwa atangira gukoresha amarenga namwigishije. Akajya abwira abantu ngo tugomba kumvikana nk'itorero. Ngo tugomba kumvikana nk'itorero tugashyira hamwe. None hano se pastor biriya bintu ni ibiki? Ngo umuhungu wanjye yize amarenga. Ubwumvikane. Sha, bana mukajya mubeshya ababyeyi nge byankozeho. Nubu aracyabikoresha. Ku buryo abwira umuntu ngo baye hano twumvikane. Kubera kumubeshya tu. Ukinga hongera inyana.